Danny Card muhanzi ukizamuka mu muhanzi navuga ngafite impano indirimbo nziza cyane yayise gute ngo baby girl subigenza gute ariko ndirimba neza ndurugero rwiza rw'abantu baririmba neza mu buryo bubi. Chigana ni the link up chigana ni the link up nizere ko aho mudukurikiye muri hose mu kimeze neza kwa kundi mega mba bibifuriza na nabwiye ngo mukanya ndagaruka nakira bamwe mu batumirwa abambere mu bandi buse kuba mfite uyu munsi aba rero nabambere gusa ni benshi abantu barenze babiri cyangwa barenze umwe benshi n'ababiri ariko nta numwe ndi buse kuvuga bose nabagabo uri wese arafata micro ye kuri micro ye abibwira ikaze muri the link up. Okay. Wakiwa chill ni kuchangwe na maji na katifa ti sipin lake na mawi. Hey. Maria mami hejera bjini rada di mod ni taki taki. Ni chance nuzavone yin. Ya. Yeah. Kuchi kuchi slang ni waki waki. Waki waki. Chuchi chivuye libya kada fi. Waki waki. Shubububu ti kumazi tkoche shama fi. Hey. Gukuru muti hiriva mvome wasaki. Wasaki. Hey. Esame di muri jet nyera mngiza. Nyera mngiza. Uvaleri nuri simple singa sifa. Singa sifa. Itamayeri ya sex tiji matimba. Hey. Shora mafi. Yeri mu gitanda arayatsimba mbega nanjye ubwanjye ubumaze kubyimba cyane imvura yakinyagira ubuti nyigwaho hozi hamagarana sisaza kati kati ni waki waki hola hola this is Ish Kevin Trappish Music nanjye banyita Prozed nkaba ndi producer w'injyana ya trap ya trap nawe ari kure ukora umuziki azindi kuririmba nkora nk'umu producer yeah ni benshi hari ubukonje bwira umutoza dutore baza umuhungu baza umukobwa baragusubiza intore fata ibintu menye ibyawe ntugikeneye permission turi kuri vision ukeneye amakushi ntabwo ndyamu ariko mba nkubwire ngiye kubeshya navuga ngo numvise amagambo yose yarari ngiye kubeshya navuga ngo numvise amagambo yose yarari mu ndirimbo none Ish Kevin we ayo yatangiriye nkubeshya navuga ngo hari na rimwe numvise Kevin waririmba ngibi naririmba icyo bita waki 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 kuki kuki ni kucyangwe na maji waki waki ni kuki kuki ndi kucyangwe na maji na katifa ti the track is Waki Waki. Ni indirimbo yitwa Waki Waki iri kuri mixtape yanjye cyashye maze 1 week out ubu ngubu. Yeah, Waki Waki bishatse nko kuvuga like kuki kuki gute muri video igiye gusohoka yayo bazabona ibisobanuro byayo byahagije. Muri make biba bisaba amasomo. Muri make biba bisaba igihe agahera. Urabyiga lyrics urazyiga wiga imibare. Wiga imibare. By the way, welcome. Ikiganiro ni The Link Up. Urakoze cyane. Musanze twari tubiteguye pe. Hanyuma ngo nashobora kubabona muri batatu gutya akibaza niba mukora nk'itsinda duheruka njye Ish Kevin muheruka ari muri Green Ferry atuzaniye indirimbo kandi kubona ndi kumubona na Prozed nawe ni umuproducer indirimbo first urasa kudusobanura neza mubanze mutubwire mukora gute muri batatu ni ukuvuga ngo ntabwo turi itsinda turi nk'umuryango kuko iyo mufite ikintu muhuriyeho muba mwabaye umwe hanyuma kuba twikorera no kuvuga ngo buri wese akora ku giti cye nuko wende ngiye mba nka producer nkabakorera ariko buri wese arikorera ku giti cye ariko mumaze gukora n'indi ndirimbo zingahe mwebwe uko muri batatu ari turi batatu gutya cyane n'ebyiri Ish Kevin wowe bimeze gute yana nanjye umva ngo ni ulala imwe muri izo iri kuri mixtape yitwa Trappish Music
gukorana n'abandi ba producer nta kintu bigutwara mu muziki wa Green Fairy cyangwa nta. Yeah, actually ntago ndo muhanzi wa Green Fairy. Jo naho nk'amakorera nk'uko naza nkakorana na Zedi. Nkakorana na Ivicky nk'uko nakorana ni mu indi studio yose. Nago na amasezerano mfitanye na Green Fairy. Dirimba. Remember Lizgiri. Remember. Sing song. Chant. Yes. Ngao chant. Everything. Uraza gukunda ukombigenza. Ukombigenza. Uraza kunkunda ibyo kabisa. Shira muri mwe tujye guhiga. Uhiga. Uraza kumbaza ukombigenza. Eh. Aguruka mwe tubyine tubacumuze tubakumbuze bimwe bya karabuze. Urukumbuzi ruri mu mizi ndumuhanuzi ndumucunguzi. Ushaka kubyina nibaze. Nibaze. Ngize n'abari hanze. Bari hanze. Ibyago nibugifite urugomo. Uri mu byago bizagutera ibibazo. Uzazumbaze hari icyo wabuze. Zabandi kumwe nabaza umuziki. Uzazumbaze hari icyo wabuze. Zabandi kumwe nabaza umuziki. Hola. Hola, hola. Sinzi niba abantu bari kudukurikira bari kubabona nk'uko ngiye ndi kubabona. Sinzi niba muri kumva nk'uko nagiye ndi kumva. Ibintu biranga muri kubona cyangwa ntabwo muri kubibona. By the way, turasa kwahereza nawe. They ready ntabwo ntabwo. Ntabwo bari ready. Tayari. Oya bagomba kuba bari tayari. Bagomba kuba tayari. Bagomba kuba tayari. Kababwire, turasa kwakira nabo telefone zanyu. Bambwire niba bareba nk'uko ndeba. Ririmba ririmba cyangwa arabeshya. Arape cyangwa. Asimwe ndi kuki witwa ririmba? Niko mu rugo banyise. Amazina yawe nyakuri yitwa? Ahubwo mbere na mbere nashaka gushimira mama. Cyane kandi bitutse ku mutima cyane ariko kubera ko yohana umunsi navukaga nibwo kuririmba byatangiye mbese banyise ririmba yohana mu gukura kwanjye nkura binesha umutwe sometimes nkumva nkavuga ati ntabwo nabishobora ariko nkura numva koko yohana byanesheje umutwe nyine buri kintu cyose nakoraga ririmba yohana nyine niryo mu rugo banyise. Niko banyise niyo mazina yawe nyakuri. Niyo mazina yanjye. Ari mu ndangamuntu. Ririmbaje. Nikwereke. Nanjye nanjye ndabazi. Ririmbande? Ririmbaje. Juridique. Ha, kambabwire reka tunyarukire ku gikorwa mugiye kutwereka uyu munsi. Nabonye indirimbo yitwa Ndaje. Ndaje. Nyakugira Imana naje kuvuza. Ndaje. Ndaje nyakugira Imana ndaje kuvuza imundu. Ayi. Ngo mundindira abana mundindira abagome mu. Ayi. Mundindira ubuzima. Ina ndirimbo ku bantu batarayireba bari kumva iyo ndirimbo ntabwo ari ubwa mbere baciye mu matwi. Umuntu ashobora kwibaza impamvu ariyo mwafashe n'uburyo mwayikoze ukuntu mwayikoze. Igitekerezo kiri inyuma y'ino ndirimbo mudusobanuye mbere y'uko abanyarwanda dukurikiye bayireba. Ni ukuvuga ngo indirimbo Ndaje twebwe impamvu twayihisemo twafashe iryo jambo rya mbere rivugwa mu ndirimbo Ndaje noneho turabifata turigira nka mesaje tumenyesha abanyarwanda n'abafana bacu yuko turi mu kazi turaje mutwitegure turaje nicyo kintu bishatse gusobanura. Hanyuma uburyo yakozwemo ni uburyo bwa production bita sampling kuba bafata nk'indirimbo runaka ya kera cyangwa se cyane cyane za kera nizo zikunda gukoreshwa ukaba wayihindura ukayigira wowe uburyo ushaka ukaba wayigira nka afrobeat cyangwa ukaba wayigira nka trap hip hop injyana iyo ari yo yose ukoresheje ya yindi ya kera n'ubundi ya nuko nguko. Hanyuma igitekerezo kikaba cyaravuye kuri ririmba niyo wari warakizanye. Ya ririmba wowe uravuga iki kuri ino ndirimbo mbere yuko tuyireba? Njye ino ndirimbo nayitekerejeho nyiri umwana kuko kariya kantu ka Ndaje nyakugira Imana ni umusaza yakaririmbiye kuri street bamusanze street bakamuha nkuko uduhaye freestyle. Noneho nyiri umwana nakuze numva nkakunze nkumva nzagakuramo indirimbo nkumva nzagakora sinzi ukuntu nyine numvaga nzabigenza tu Imana nyine muza na Zedi mumubwira igitekerezo mfite ndamubwira ati ndashaka kudufata ino ndirimbo tukayikora tukayihindura ukundi aragenda nkoreramo biti nanjye ndagenda nshaka imirongo ndaza turabikora gutyo tu. Kevin ino ndirimbo ni icyo yavuga mu ijambo rimwe ino ndirimbo tujye kureba bavuga iki? Indirimbo icyo nayivugaho ni uko bwari ubwa mbere mu z'indirimbo ikozwe mu buryo bwa sampling. Icyo navuga ni uko Zedi ni umuntu w'umusaza
bamwitege guko ibintu byafite ni byinshi naraje naraje ndirimbo yarakozwe arambira uti hano hari ndirimbo nziza nshaka kumvisha beat yo yinyumvishije mbere aranyumvisha aririmba yarashyizemo igitero arambira uti akeneye ikindi gitero kimwe yumvire ready ndayumva track ndandika turakora hit cyane ninde uririmba refrain cyagitero cyakisubiramo wenda kugira abantu babiri nyine sampling nk'uko mbivuga n'ubundi ukoresha bwa buce bwo mu ndirimbo nabwo nk'urugero rw'indirimbo yabizwi sinzi nimba wizi indirimbo yitwa mask off ya future sinzi nimba wizi nayo yakozwe muri ubwo buryo nayo noneho mu ndirimbo hari agatwasi kaba mu Rwanda ntago bimenyerewe ariko abantu benshi bagira baba babizi ya rero nkahuke twayita nka hook n'undi twakoresheje ka gapart ko mu ndirimbo ya original ariko rona irimo drums za modern za trap z'iki gihe ya hari nk'abantu bakuze abakecuru abasaza abana bato bavuze ngo ndaje bayikoze gute baririmbye n'ibiki producer kari producer yakoze gute producer wakoze miki kitari production wararimbye njye ntabwo naririmbye indirimbo ni iyanjye njye indirimbo ni iyanjye nka producer kanombo se kwa ririmba gabanigati ngarabibuze byamurenze okay gabanigati ugomba mbari code which is note katiribati give me the beat nkatiri dach zigira nigga zikunda kuryana ngo zijya bana cyangwa kureka icyuki cyanjye ugwa menya hino tsibira da ya cyigize cyanjye nka kuyanjye kibiri cyanjye wabona unasize cyane za gufatukana kubitwa cyane kubitwa bando zivire bendo muri gikondo turatwika kugeza tonde umwana rira umwapo soni zose mu rugo bashaka iki mu rugo bashaka umwe muri bo soko guri miyaga mu kwirirwa gushima inda abana bigira barara naze gutsinda nkura abanzi bagiye ndabakunda ndamudi iyo bambazi yomba nari muto impamvu yanjye yanga nagururo turya imisoro turya amahoro bagira amahoro esikiri ntabwo ndashaka kuyireba ndacyashaka kumva imirongo yanyu mbere y'uko tureba indirimbo ziri kuyifata niyo mission I'm so fast and furious muri game of fire like a warrior fata time nkabibaha muri fire kwikira bibiliya muri cyacu nkazunguza ngatoroshe imbwa zacu cyishuma rapa wazumika sekera nkuko ureti jegera nkubwire byinshi sepera uhita umutsi mo wagesera nk'umuti ndatigita tabati mbyawo nabihisha mu bakina mizi inkoko cyo rero ndutse ndaguhanye uko se muntu ya bigaze ndabwo mutanze gusa natwe tuba snitches mwashya namwe ni fire ya hiramu wanjye iratwitite ishaza bate bande ati gato tushyira impande ataza dufatana natwe ndi na namba ya fande tubikishe ni gato ubahambe ishyari musazanye mame ni hafi natwe tubatange kari agasampo kugira ngo mwumve koko aribo bantu baririmbye muri iyo ndirimbo tugiye kureba indirimbo yitwa sampo yitwa ndaje kari agasampo mbega baba sampolinga kugira ngo mubyumve neza ko aribo dufite muri studio of course niba uri kuri televiziyo uri kubareba niba uri kuri radiyo uri kubumva by the way muri kumvikana kuri radiyo munagaragara kuri televiziyo hanyuma indirimbo bayise ndaje n'abasore batatu umwe yitwa ririmba undi ni pro zede undi ni ish kevin watch this waneza ino ndirimbo ngiye mbonye ari nziza urumva ariko ntabwo ari ngiye uri buze kuba mfite ijambo nta nubwo ari mwebwe mwe mwarayikoze byararangije sibyo nanjye ndayirebye birarangiye ariko se abantu tuyeretse barabivugaho iki nta miyaga muri uno mwaka nta bintu byo kuza ngo uvuga ngo nyamara ngo uri kubona ngo nakomeze rwaze mvuga ngo ish kevin hinga ibijumba zed pro umva genda uhinge umwumbati unahise noneho gukoramo n'ubugari urumva kawayida ririmba rero mva nkubwire genda usorome ahinga amateke karahage mu gikoni n'ibirayi abiteka tuwe wigumire mu rugo ukubure urumva ibintu kuko kuririmba ntabwo ari ibyawe sibyo ni icyo ngenda ten hello wi alo amakuru neza ni turavugana nande umugisha jean pierre yego jean pierre jp indirimbo nanjye abafite nabashimye mhm asante sana mhm
icyo nshaka ni ikibi. Barakumva kabisa ubu ngubu uri kuvugana nabo. Ubu ngubu uravugana nabo barakumva. Bo, icyo ndi kubashakaho ni ikintu. Bo, abakiste bamaze kuduha ibintu byiza, bahita bahinduka bagahita bigira mu bitaro byabo kandi ari abantu bahita tubona. Ni ikibazo. Abantu babyimba babyimbuke. Noneho, barangiza kuko bagiye bamaze gukurikira Kinyatara bigeze kuza hano bwa mbere. Ubwa mbere baza nta rinete bambaye. Ariko aba bakite gihugu mbabonye. Bakomereza mu nzira barimo imirongo barayise neza ariko bakazamuka hejuru. Asante sana papa mukuru. Much thanks, respect. Baje buraba abatite nabo baratubabaje. Kuza bagahita binjira mu biyobyabwenge no kubona ari abantu bafite imana ariko aba bajyana bakomereza aho ngaho. Ntibakadupfubirize kandi turi kumwe nabo bakomereza aho ngaho murakoze. Kubapfubiriza byo rwose ni ikosa ntabwo bizigera biba, turabibasezeranyije. Njyewe nta n'ibintu byinshi ndiburenzeho, telefone yindi iza turayakira twumva uko bavuze ati bamwe baje nta rinete none basigaye baturebera mu make. Mu marineti, mu madorari, mu mafimi. Telefone, n'iyindi telefone turayakira. Ten, hello. Hello. Oui, hello, amakuru. Meza. Turavugana nande? Nitwa Ariete Murango. Yego Ariete. Aho bantu nibakomerezaho. Ntambi yagushizemo? Oya. Ntibahinga ibijumba? Oya. Ndirimba akomeze? Mbakomeze kandi nyine turabishimiye. Uzaba umufana wabo mbega. Urakoze cyane kabisa, much respect. Barakumva peace kabisa, Imana iguhe umugisha. Sawa, ntegereje indi telefone imwe yonyine munatubwira imishinga mufite, niba wenda hashobora kuba hari izindi proje mufite gukorana cyangwa se hari ikindi kintu mufite kutubwira, gutangariza Abanyarwanda badukurikiye. Gusa na telefone ndacyafite indi imwe yo kwakira. Ten, hello. Allo. Oui, allo, amakuru? Amakuru ni meza mbere. Yego, turavugana nande? Turavugana na Mugisha mu Kagarama. Yego, haba Mugisha? Ndabikira. Njye meze neza n'ukuri, ndashima Imana, wowe? Nande ni neza, shuri n'abavandimwe. Peace. Umeze ute musaza? Namahoro, namahoro musaza. Umeze ute wowe? Ndagendera kuri wa mukuru wanjye, ndahamagaye kuri televiziyo, ndahamagaye. Ngo? Ndagendera kuri amakipe ya mbere ahamagaye umupapa nimba ari umusore. Yavuze bwa mbere kabisa abakipe bamaze kumva ko bamaze kugeza hahandi hari ngo ni kumbimba, bamaze kumbimba. Bahita babyimba. Bahita babyimba ugasanga biragura. No kurebera mu madorari. Kandi biragura ntabwo ari byo. Shaka kuri neza kabisa nanjye biragura ndabikunze kabisa. Murakoze cyane. Nuko izo telefone ndumva zihagije, reka turekere izo ngizo hanyuma abantu niba babakiriye neza bamugane nta bintu byo kubyimba. Iyo umuntu abyimbye urabona nk'iyo wabyimbye ahantu bahagenze gute kugira ngo babyimbuke? Baraturitsa, baracombaho agashinge. Ubundi bavuga uti iyo umeze agahembe baragakata. Iyo tuzirinda kumera uduhembe tuzabe kuri ya levo twifuza, apana guhita twitarutsa ubundi tukamanukira icyarimwe. Imana ibiturinde. Proje zanyu irimba? Proje zawe ushobora kuba ari izawe ku giti cyawe cyangwa se izanyu muteganya muri batatu still? Njyewe Zedi turi kumwe ahantu hose nzaba ndi, kuko niwe navuga ko ari we utumye ngera hano. Imana, ababyeyi nibo babanza, ariko kugira ngo ngere hano ni Zedi. Ni ukumvikana. Kandi ikindi, abo nubwo abo bari kuvuga ngo bahindutse njye ntabazi, ibintu mbijemo vuba pe, ntago mbazi. Njyewe ku giti cyanjye, buri wese aba afite ukuntu ateye, afite ukuntu agendesha ibintu bye, si byo. Njye numva ku giti cyanjye icya mbere ari ukuba seriye, ugakora akazi, si byo. Kuko njye nimba ndi umucuruzi, ibindi gukora ni nk'akazi, si byo. Nimba ndi umucuruzi uzaza ngo we produit yanjye unyishyure, si byo. Akazi rero ngomba kugakora
nawe icyo ushinzwe urumva ugashinzwe wenda ukaho cyangwa se sinzi ukuntu abivuga ntabwo navuga ko nzahinduka ko ari ikindi kizahindukaho kuko nahinduka uzahinduke neza nzaba umuntu w'umugabo wenda ushaka umugore ni ukuvuga ngo hari impinduka nziza n'impinduka mbi nawe ubundi proje zo ni nyinshi cyane kiba kibura nyine n'ubushobozi amafaranga nyine birumvikana yo gukora ayo mavideo kuko dufite ubushobozi twakora ibintu birenze cyane sibyo kandi tubigiyemo dutinze imbere twabaga dufite ubwoba bw'ababyeyi ababyeyi nyine ntabwo babikundaga twa tukiri mu ishuri n'iki n'iki ariko ubu ngubu nyine turi mu kazi kandi proje ni nyinshi ifite indirimbo ushaka gusohora ifite style ushaka kuzana shyashya hano mu Rwanda batazi ni style ntabwo nayibabwira right now bayitege ntabwo ari trap bino bari kumva ni hip hop iri real kuko mbona hari igihe kizagira abantu bagakina ibintu biri wiyo atari ibintu byo gupapira reka tubitegereze gerageza uzatwereke wenda wabona kuko nyine icyo gihe kizaba kigeze kugira ngo tubone ibintu biri real twageze kwa Z urakoze Josiane nanjye nka producer bon navuga ngo imigambi yanjye mfite cya mbere cyo nubwo nkora nka producer hari igihe nkora indirimbo noneho isasi igasohoka iri ku izina ryanjye nkashaka umuhanzi akora featuring ujye ubibona ntabwo ari ngombwa yuko kuba inyuma umuntu ari nyiri indirimbo ari ngombwa ngo aririmbemo ya hanyuma bon nanjye gahunda zanjye proje zo ni nyinshi n'uku kwezi n'ibinkundira Imana ikabimfashamo indi video irasohoka ntabwo nyibabwira muzayibona hanyuma bon ku bijyanye na production nanjye akazi nkarimo ubwo haramutse hagize ukeneye ko namukorera yaza turaza kuza kubona umwanya ndakeka wo kuza kuvuga abahanzi bakuze navuga ngo reka mbyite abakuze bajya bakugana cyangwa nawe uracyari gukorana n'abantu abahanzi bazamuka ni ukuvuga ngo abahanzi bakuze hari igihe mubonana mugahurira nk'ahantu runaka wenda nko mu bitaramo runaka ako iyo muhuye akenshi muhura wenda iyo ugize amahirwe aguha umwanya mukavugana akakugira inama n'iki ariko ntago turi nta n'umwe turakorana bino biri official ya njyewe icyo navugaho nakunganira uriya mugenzi wanjye ni ukuvuga uti icyo yashatse kuvuga ni niba twebwe turi abahanzi twandika indirimbo tukajya muri studio kugira ngo zisohoke tubibone n'ababasha kuzumva ni ukuvuga uti ni izo nshingano zacu niko kazi kacu iyo hajemo ibyo by'ibiyobyabwenge wagiye off n'akazi deja bigiye ugiye mu bindi bitandukanye ntabwo bikiri umuziki ntabwo bikiri umuhanzi uba umunywa w'ibiyobyabwenge icyo yashatse kuvuga uti inshingano yanjye ni ukubaha umuziki ibiyobyabwenge biri ukwabyo na music yacu iri ukwayo ngewe icyo n'ikindi nababwira uri no kwica abantu benshi niba umuntu akurebeyeho uraje barakumenye umwana yahise avuga ati kugira ngo umenye mere nka Ish Kevin ugomba gufata ngo ni ibikoresho umuntu kubanza ukikora ntabwo ari byo ukaza kureba nabi ngo iyo ni imyumvire mibi iyo ni imyumvire mibi wabakanze ibyo ni ibiki ariko ubundi ni ibibazo biba bitoroshye kabisa ikindi navuga mu minsi ishize haciyemo one week so iyi mixtape yanjye y'indirimbo 9 iri kuri YouTube na Audio Mac ndabasaba yuko rwose mwatakara mu YouTube yanjye mukagwamo Audio Mac sunira bon Spotify n'ahandi hose bakomeze badushyigikira ibyo gukora byo dufite byo kubaha ni byinshi cyane turabashimira kuba babasha ku appreciating impano yacu bakatubwira uburyo ari ibintu byiza turabyishimira kuko niba kuko ibintu turi gukora ari byiza nawe ntawe utakwishima kamembe so turashima Imana dushima ababyeyi bacu kuba bari kudushyigikira nubwo batangiye batadushyigikira turabashimira cyane mama wanjye papa wanjye bakuru bacu turabashimira cyane kandi nabo barimo babidufasha kubigezaho bigeze bagidufasha no kubikomeza Imana ibaduhere umugisha turabashimira cyane amen reka tugane no ku musozo w'ikintu ndi bose kubwira ni ko haje iyo umuntu akiri gutangira ikintu runaka icyo ari cyo cyose ntabura abantu bazamuca intege abo bantu mujye mubacaho mwigendere kereka naguhereza comment wenda mbwira ati improving hano kuko hari ahantu yabonye bitagenda ariko uzaba akavuga ati muvandi bivemo
kabisa mufate nk'atari kwise wo ni haduye ntanu babuzanye mashimire abasore bose indirimbo yabo mwayibonye yitwa ndaje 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 yari ririmba hamwe na Ishkef n'ari kumwe na Pro Z hanyuma ngiye guhayerekeza mukanya ndagaruka nakira n'umutumirwa wacu wa kabiri.